Kuri njyewe biranshimishije kuba ngiye gukina iyi Tour du Rwanda ya 13. By'ukuri niteguye neza kuyikina, meze neza na timu yanjye, urebye nta kibazo kabisa. Intego nk'abanyarwanda mwinjiranye muri Tour du Rwanda by'umwihariko ni iyihe? Intego dufite ni ugutwara mayo jaune nk'ibisanzwe. Ko ekipe yose hano iri hano ku ntego yayo, ndatekereza ari gutwara mayo jaune, byananirana tugatwara ama stage menshi. Umwaka washize twatwaye stage imwe, wenda tugatwara na stage n'ebyiri cyangwa eshatu. By'umwihariko konsinye cyangwa se amabwiriza mwahawe n'umutoza kuri etape ya Kigali Rwamagana na yahe? Urebye ama etape amabwiriza y'uyu munsi, urebye nta birenze kuba ari ku munsi wa mbere, kandi urebye nta sprinter dufite. Bambwe kugerageza nyine kuba najya breakaway bamwe muri twe, turebe ko twakwibasha kwitwara neza. Muri Masters harimo abanyarwanda, harimo n'abanya Eritrea, Team Rwanda muri abanyarwanda, muraza gukorana gute kugira ngo murebe ko abanyarwanda wenda barimo bashobora kubafasha? Urebye hano turi abanyarwanda 9 bigiye kwitebera Tour du Rwanda. Muri make turi hamwe, nubwo turi mu makipe atandukanye, twese turi abanyarwanda, tugomba gutahiriza umugozi umwe, tugakorana, tugahesha igihugu cyashishimo. Bosco, amahirwe masa rero. Murakoze.